Iyi ni inama ya 12 y'iyi komisiyo ikora ubuvugizi ku isakazwa ry'umurongo mugari w'itumanaho rya internet. Iyi nama ariko ifite umwihariko kuko yitabiriwe bwa mbere n'abakomiseri 31 baherutse gushyirwa muri iyi komisiyo ikora ubuvugizi ku isakazwa ry'umurongo mugari w'itumanaho ariyo Broadband Commission. Byongeye ariko iyi nama ibaye nyuma y'umunsi umwe hatangijwe ku mugaragaro intego z'iterambere rirambye zigomba kugenderwaho mu myaka 15 iri imbere. Ibi Perezida Paul Kagame yabigarutseho afungura iyi nama ku mugaragaro nka Perezida wa Komisiyo. You come at the right time. Muje mu gihe gikwiye kuko isakara ry'umurongo mugari w'itumanaho rya internet yitezweho kugira uruhare rukomeye mu kugera ku ntego z'iterambere rirambye. Iyi ngingo ijyanye n'uruhare ikoranabuhanga rigomba kugira mu ishyirwa mu bikorwa ry'intego z'iterambere rirambye yanashimangiwe na Irina Bokova, umuyobozi wa UNESCO uri no muri Broadband Commission. We meet, dear commissioners, at the crucial. Duteraniye muri iyi nama mu gihe cy'ingenzi cyane. Ni nyuma y'umunsi umwe hateranye inama ya Roni yiga ku iterambere rirambye. Iyo nama yemeje intego 17 z'iterambere rirambye. Iyo nzira izasozwa muri 2030 ikaba yubakiye ku byagezweho mu ntego z'ikinyagihumbi. Hakaba kandi hatekerezwa inzira nshya zadufasha guhangana n'imbogamizi zihari binyuze mu ntego zisangiwe ku isi kandi zihindura ubuzima. Through a set of universal and transformative goals. Cyakora Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagaragaje ko hari ibigikeneye gukorwa kuko hakenewe kongerwa ingufu mu birebana n'isakazwa ry'ikoranabuhanga. Kuko raporo iherutse gukorwa yerekanye ko hari umubare munini w'abatuye isi utaragerwaho n'ikoranabuhanga. The State of Broadband 2015 report. Raporo ya 2015 ivuga ku murongo mugari w'itumanaho yashyizwe ahagaragara mu ntangiriro z'iki cyumweru. Itwereka ko isakara ry'umurongo mugari w'itumanaho rya internet ryagabanutse mu muvuduko. Abantu basaga miliyari enye ntibagerwaho na internet. Hari ikigomba gukorwa mu maguru mashya ngo ibyo bihinduke. Abaturage batageze kuri 70% mu bihugu bikennye cyane nibo bagerwaho na internet. Iki ni ikibazo. Ariko nanone bivuze ko hari ibyakorwa kugira ngo ibyo bihinduke. Muri Afrika twiyemeje kubyaza umusaruro amahirwe ahari. Urugero natanga ni gahunda ya Smart Africa ikangurira ibihugu gushora imari biruseho mu birebana n'ibikorwa remezo by'ikoranabuhanga mu guhanga ibishya ndetse no mu guteza imbere birebana no kwihangira imirimo and entrepreneurship. Bungurana ibitekerezo abari muri iyi nama bashimangiye ko ikoranabuhanga rikenewe mu nzego zose z'ubuzima kuko rifasha mu burezi, ubuzima, ubuhinzi, inganda n'ibindi byubakirwaho iterambere. Ariko nanone ngo harushaho gutekerezwa uko ryarushaho kugera ku baturage b'amikoro aciriritse.